Inshuti ya bose yo ni inshuti yawe uzibeshye kubita umugabo inkokora mu buriri n'upfu kagira impanuka n'uryinjira mirarora ariko nka biko ko kudahindukirira umugabo mu buriri kuba yakwakuka mwima ari umugabo wawe imana ibifata nk'icyaha cy'ubwicanyi nimba utarubiza ubimenye ahubwo basomere ubikore nka ba mbere igice kimwe ku murongo wa gatatu gushyira kwa gatanu Imani yabwiye ngo wadirije ibintu byacu ntibase kutwima ibintu byacu hanyuma rwose pe kumwima biriya bintu ubu uri umugome ubu uri mubi wadirije ibintu byacu inshuti ya bose yo ni inshuti yawe.